Hello friends, ndabasuhuje. Ndagira rero mbereke kuri ino application dukomeje gukoreraho amafaranga. Iyi application rwose mbabwije ukuri, iyi application itanga amafaranga kurusha izindi zose nigeze mbereka, yaba Spenn cyangwa se izindi application zose nagiye mbereka. Iyi application irazihatse. Iyi application nta nubwo igoranye pe. Ngira ngo mwarayibonye, video nasohoye ebyiri zose maze gusohora ziyivugaho, ntabwo igoranye. Application yo kuyakoreramo ni ugufungura account gusa ugakorera amafaranga welcome bonus. Ikindi, referral. Ngira ngo ejo mwarabibonye, ejo nabikuje amafaranga 2000 2000 yo kugira yo gukoramo account. Ngira ngo ejo mwabibonaga ko nsigaranye zero balance, none murabona mfiteho idolari 1. Aya ni amafaranga 1400 cyangwa 300, 1300 turi gukina nayo. Uyu ni umureferral umwe wampaye ano mafaranga. Umuntu namuhaye link yinjiraho, mpita mbona ano mafaranga. Nese ni gute wowe ano mafaranga utayakorera? Idolari 1 si amafaranga makeya, 1000 ni amafaranga rwose menshi, 1000 arenga ni amafaranga menshi. Iyi application rero ni ugufungura link. Abatarebye videwo zibanza mugende muzirebe, murebe videwo ivuga ku kuntu ufunguramo account. N'ejo ndakomeza mbaye izindi videwo zibereka uko kubikuza biri kugenda. Abo biri gucanga ntimugire ikibazo, ndabafasha rwose. Nabasezeranyije kubafasha kuri ino application yo rwose. Ndatekereza murebe ano mafaranga bari gutanga, murabona ko umukire wayo murebe. Murabona iyo umuntu agiye kulaunchinga ikintu aba agira ngo nyine kibonwe n'abantu benshi kugira ngo kibe recognized cyangwa se kimenyekane. Murabona umukire wayo yashoye agera kuri miliyoni 1.5, 1.6 y'amadolari. Bivuze ngo umuntu wese uri gukoramo account ari guhabwa iriya bonus. Kandi iyi ngiyi ni noza, ni promotion nyine iba igomba kugira igihe irangire. Gahibaze ino promotion irangiye utarayiriyeho, utarariye basi no kuri welcome bonus. Wenda abandi twarenze iyo welcome bonus, turimo turarya ku yaba referral. Kureferringa umuntu uhita ubona idolari 1, cyangwa se nababwiye ko ari ukuva kuri 0 kugera ku madolari 2. Baguheza akabogisi ukandaho, ubwo amahirwe yayasekeye niho amafaranga azaho. Bo link iri muri comment, mba nayipininze cyangwa se nkayishyira no muri description, hose ibihari. Aya mafaranga rwose ntabacike, mumbabarire rwose. Wenda izindi application n'abaye zagiye zibagora, cyangwa se ugasanga wenda ngo zisaba surveys, survey ugasanga imaze nk'ukwezi itaraza, ukaba ucitse intege. Ariko ino application yo ni gute kugora koko? Gukoramo account, ugakora verification na ID yawe, ndetse ugakora na verification y'isura yawe, ukuzuzamo indi myirondoro mike. Murebe rwose video yabanje irabisobanura neza, ariko ano mafaranga muyakure. Bo rero ejo ndabaha video yindi ibereka neza uko bikorwa. Nzanayishyira kuri nuza kuri ku musozo w'iyi ngiyi nayo muri kureba, kugira ngo byibuze umuntu uzajya ayibona ajye ahita amenya, no ahita akomerezaho nyine arebe n'iyo yindi ibisobanura neza. Iyo nzasohora ejo izabereka uburyo application ikoreshwa n'uburyo uyabikuza akakugeraho kuri momo. Mo mukomeze rero, nimucika intege. Iyi application gutanga ibiceri, nimumara kuyimasteringa neza mbona ko mwayimenye, nzabereka n'iyi yindi yitwa FMC Pay, nayo iguheza bonus. Murayibona ngiyi, iyi nayo ni welcome bonus. Izi application zose zikora nka Binance, ariko njye nabizeje ko nzabereka uko zikora. Bo mukore subscribe abatarayikora, comment ku byo mwifuza ko tuganiraho, murindire na video nzaba ejo. Murakoze cyane.